ugendane natwe mwami Yesu. Ugendane nanjye mwami wanjye. Ugihugu cy'umutima wanjye. Akanwa kanjye kavuga iby'ubwenge bwawe. Ugendane nanjye mwami wanjye. Mu gihugu cy'umutima wanjye. Akanwa kanjye kavuga iby'ubwenge bwawe. Ugendane nanjye Yesu. Ugendane nanjye mwami wanjye. Mu gihugu cy'umutima wanjye. Akanwa kanjye kavuga iby'ubwenge bwawe. Yesu ashimwe. Nongeye kubasuhuza, nishimiye kongera kubana namwe, nishimiye ko tubasha no guhagarara hano tugatambutsa ubutumwa. Imana ibishimirwe, ibishimirwe cyane, kandi ndabifuriza gukomeza kugubwa neza mwihanganiye buri kimwe cyose mubyakira nk'uko Imana ibishima. Imana y'amahoro ibane namwe. Reka dusenge Imana. Mana nziza, mana yacu, wewe uri Imana yari mu ijuru n'isi, ni wowe tuvugisha. Waduhaye Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza, ishusho yawe nziza. Yesu yadusigiye ijambo rye, ishusho ye nziza kurushaho. Aduha n'umufasha mwuka wera uzatubwira iby'ijuru bikururuka bikaba mu mitima yacu. Ntanze icyubahiro kuri abo bose. Mwami w'abami rero muri iki gitondo ndagusaba ngo ubane nanjye usobanure ibyo uba wanshyize ku mutima. Mwuka wera, muhanga wo kwigisha, muhanga wo gusobanura, muhanga wo kwemeza, ufite ukuri kose, ufata iby'ijuru ukabituzanira. Ndakwakiriye ngo uhaye ikaze, ngaho ngwino ukorere muri jye, ukorere no mu banyumva bose, kubw'icyubahiro cya Yesu Kristo. Amen. Imana ishimwe rero. Reka dusome ijambo ry'Imana Abefeso. Tugiye gusoma Abefeso 2:21-22, hanyuma turasoma na Matayo 22:11-13. Dusome mu izina rya Yesu. Muri we, uwo ni Yesu Kristo, inzu yose iteranijwe neza, yubatswe neza, irakura, iryo ni isezerano, ikaba urusengero rwera mu mwami Yesu. Ndasubiramo, muri Kristo Yesu, inzu yose iteranijwe neza, irakura, ikaba urusengero rwera mu mwami Yesu. 22, muri we nanone, niho twubakanwa, namwe murubakanwa, kugira ngo mube inzu yo kubabwamo n'Imana mu mwuka. Imana yacu ishimwe cyane. Mwene data, akira ayo magambo y'Imana. Ni iki ijambo ry'Imana ritubwiye? Hajemo kabiri muri iki cyanditswe inzu. Hajemo kabiri inzu. Bika iryo jambo inzu, ndaje nkubwire iby'iyo nzu. Tukiraho rero dusome Matayo 22, ndasoma umurongo wa 11 ngeze ku wa 13. Umwami yinjiye kureba abashyitsi be, abasangwa be, abonamo umuntu utambaye umwenda w'ubukwe. Aramubaza ati, mugenzi wanjye, niki gitumye winjira hano utambaye umwenda w'ubukwe? Nawe arahora rwose, araceceka rwose. Maze umwami abwira abagaragu bati, nimumubohe amaboko n'amaguru, mumujugunye mu mwijima hanze, niho bazaririra bakahahekenyera amenyo. Imana yacu idufashe cyane.
ijambo rya mbere nsomye ryavugaga inzu irya kabiri ritubwiye ubukwe abashitsi abateguriwe n'umuntu wambaye umwenda utari ubukwe utambaye umwambaro abandi bambaye imana idufashe cyane ijambo rya mbere ryavuze ngo muri we muri Yesu Kristo inzu yose iteranijwe neza irakura ikaba urusengero rwera rw'Imana sinzi niba muvandimwe ubizi yuko abakijijwe abakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza abemeye imbabazi z'Imana zagaragariye mu mwana wa Yesu Kristo nitwe torero nitwe nzu nitwe rusengero rw'Imana turi inzu y'umwuka gahunda y'Imana nuko ubinzu nkuko mubizi inzira ubakwa inzu rero ngo iyo yubatswe neza irakura yamara gukura ikaba urusengero rwera rw'Imana ni we rusengero mbere yo kuvuga amatorero itoro rya Kristo uru rusengero uru umukristo uru umwizera warababariwe ariko mu maso y'Imana ni we rusengero rwa mbere uri inzu y'umwuka wowe uri itorero uri inzu y'umwuka Yesu ashimwe noneho umurongo wa 22 ukakubwira ngo wowe nk'inzu y'umwuka we wubatswe wubakanwa n'abandi ntabwo bigarukira kuri wowe wubakanwa n'abandi ni ukuvuga ngo inzu y'umwuka mu maso y'Imana kuko twebwe inzu y'umwuka ntituyizi ntituyireba mu maso y'Imana iyo kureba uri inzu y'umwuka ikareba n'undi ari inzu y'umwuka ikareba n'undi ari inzu y'umwuka gahunda y'Imana nuko twese twubakanwa tukaba iki tugahinduka inzu yo guturwamo n'Imana mu buryo bw'umwuka Imana ikazi gatura muri twe haleluya mu yandi magambo turamabuye turi inzu yubakanwa n'izindi ariko tuzi ko kugira ngo inzu imwe yubakwe yubakwa n'amabuye yubakwa n'amatafari rero gahunda y'Imana ni ukukubaka mwene data gahunda y'Imana yaguhaye agakiza ngo wubakwe ni ukukubaka ni wowe nzu y'Imana ni we torero ni we nzu y'umwuka ni we nzu y'umwuka gahunda y'Imana ni uko wubakanwa n'abandi niyo mpamvu ubutumwa bwanjye umunsi buvuga ngo umukristo nk'umushinga bwite w'Imana wowe nshuti yanjye uri umushinga bwite uri projet y'Imana kandi utangiye projet Imana itangiye projet irayisoza uri umushinga bwite w'Imana ntabwo uri umushinga w'undi muntu uri umushinga bwite w'Imana sobanukirwa ibyo bintu Yesu ashimwe noneho uwo mushinga akugira inzu y'umwuka iturwamo nawe yarangiza akareba abandi nkawe mwese mukubaka inzu imwe iturwamo n'Imana ngiyo gahunda Imana ifite ku isi yo gukora itorero rimwe ry'umwuka iryo torero ni ryo riba mu ibanga ntabwo tuza abo bantu bari ariko tuza aho banyura abo bantu ntitubazi ariko Imana irabazi niyo mpamvu yavuze ngo urufatiro rwawe rurahagaze azabitwa inzu y'umwuka azabo bantu bitwa inzu y'umwuka azabo bantu yubakisha itorero rye umubiri wa Kristo mwene data ndifuza ngo we nanjye tube tubarimo tube ibikoresho bizima bigirira nyirabyo umumaro twubakanwe na Petero yabivuzeho neza ngo namwe mwubakanwe nk'amabuye mazima kugira ngo mube inzu y'umwuka ubwoko bw'abatambyi urumva aho Imana ikujyana tekereza rero mu Kristo wowe niba uri mu Kristo utaranamenya Imana iguha agakiza yashakaga iki utazi yuko Imana iriho ikubaka gahunda yayo yose ibyikora byose ni ukugira ngo ube wubakitse wowe ufatanije n'abandi ibarebe mu ijuru mu isi y'umwuka mwubaka inzu y'umwuka ngiki cy'Imana iriho itari yakuvana muri uyu mubiri iri kuri ako kazi hamwe no kukugaburira kukwambika kukugirira neza kuguha iminezero hato na hato kukunyuza mu nzira zimwe wumva n'izo utumva ariko gahunda yayo ni kukugira inzu aho itura ntabwo ipfa gutura aho ibonye ntabwo Imana itura aho ibonye ariko irashaka gutura muri wowe yakubona yicayemo neza igatangira kukubaka umva mwene data wahishwe ijambo kuvukizwa ushobora kuba warahishwe ijambo ry'uko wubakwa kuvuha wagakiza urubakwa
uri inzu en construction uracyubakwa uri hurubakwa ukaza kugera hanyuma Imana ivuga iti mbonye ibuye ryiza nariri ya ryiza niri ryiza barubaka inzu y'umwuga umwami Yesu ashimwe cyane nkiraho rero reka nkubwira aho binyura ndacyabwira za kategori ndashaka kubwira umuntu Imana yanshyize ku mutima hari abantu baza mu rusengero bahunga hari abantu bisanga mu nzu z'Imana mu buryo bw'idini kuko ni idini umuntu wese ajyayo ntacyo bitwaye umuntu wese yicarayo nta umubaza nta umwirukana nta n'umwangiye ndakubwira nawe ushobora kuba uhicara nkaba abandi bose maze igihe mvuga ariko hari ikintu cyaguteye ubwoba waraje uhunga uhunga isi ariko isi mu buhe buryo twese twahunze isi ariko uhunga kaga uhunga marira ufite ikikwiruka nk'inyuma cyagukuye umutima ukavuga uti bavuga ko mu rusengero ariho nzaruhukira reka mbe ngiyeyo ukaba wicaye uzi neza ngo uko biri kose mu rusengero naje mpunga nahungaga umwenda nahungaga abanzi nahungaga gufatwa naribye nahungaga akaga urugo rwari runzaniye nahungaga ibibazo aho nari ntuye narahungaga ndavuga ngo ninicarira mu rusengero ntacyo bitwaye ndashaka kukubwira hari ikintu kimwe Imana yanyigishije kandi nibwira ko ntari uwa mbere umuntu wese ugwa atembagwa mu rusengero sinjaka kumusohora kere ku muntu utekereza ngo yarabwiwe yarigishijwe ariho arica abantu aranabonona arabamaze uwo nguwo atanabibwiwe n'Imana ubwayica inzira yo kumusohora ndagira ngo mbabwire bene data nshuti z'Imana ntukirukana umuntu uja gusanga umuntu uvuga ngo arashaka Imana nturi Imana nturi mu mwuka ngo umenye icyahaka ariko hato na hato tuzi ko hari abantu bicara mu nzu y'Imana bameze batyo bicara mu nsengero wo muri za kiliziya but ari gutyo ariko Yesu yaravuze ngo ndinge nzira ukuri n'ubugingo ubundi nta uza mu bashyitsi bo kwa data atatumiwe hari inzira yo gutumirwa hari umuryango wo gutumirwa mu munsi w'ubukwe hari aho banyura ni uyu mugani Matayo 22 yatubwiye Yesu rero acira umugani abantu ashaka kuvuga abantu banyura mu muryango utariwo abantu bibeshye inzira abantu bisanze bicaye mu bitirirwa izina ry'Uwiteka kandi bo batujuje les conditions batujuje ibisabwa bataranyuze aho byasabwaga ahubwo hari icyabaye hari icyabaye gishobora kumenywa n'uwo umwuka wera mu muri kintu ubu mvuga akisanga ataranyuze mu irembo rifunganye akisanga ataramukiriwe n'umucyo ngo yihane ibyaha bye abimenye akisanga inzu y'Imana y'abayubuhungiro ariko ubundi aho banyura atahanyuze reka mbabwire guhungira mu nzu y'Imana uhunga ibiri hanze aha si bibi ariko dufite urugero twebwe abanyarwanda tuzi neza ko mu nzu y'Imana tuzi neza ko muri kiliziya mu rusengero mu musigiti ahantu hitirirwa inzu y'Imana inzu nyanzu yubakishije ibiti ibyuma ibiki niyo yaba ibikenyeri tuzi ko iyo nzu ntabwo ari yo bwugamo si iyo nzu y'umwuka ntabwo ari yo irinda abantu si iyo nzu y'umwuka iyo ni inyubako tuzi ko muri 94 abantu bahungiye mu rusengero izo nzu ntizabarinze pour autant tuzi yuko ikirinda umuntu ni Imana igaragarira mu mwuka no muri conditions zayo ntabwo ari imiryango ntabwo ari inkutenye ntabwo harinda umuntu ari kuba mu nkutenye zitwa urusengero zitwa kiliziya zitwa umusigiti zitwa icyo kintu cyose gitwa temple uko abantu basenga bahita icyo si cyo kirinda uhunga isi icyo si cyo kirinda umujuru sicyo kirinda umusambanyi sicyo kirinda umugome uwangana ukora ibyangwa n'Imana sicyo kimukiza ntabwo inkutenye eshanishesha tubitewe n'iyo nzu uko yubatse ntabwo ari byo bikiza umuntu inzu Imana yavugaga ni inzu y'umwuka n'ubuzima bw'umwuka haleluya Yesu ashimwe cyane ni kondisiyo ziri mu isi y'umwuka
ni kondisyo zitarebeshwa amaso y'abana babana. Ni umuntu wanyuze mu irembo rifunganye, ni umuntu wogururiwe n'umushumba mukuru w'umukumbi ari we Yesu Kristo. Ni uwanyuze aho muri iryo rembo akugururwa nawe. Niyo mpamvu umugani wa Mateyo 22 uvuga umuntu batumiye abantu mu bukwe igihe kigeze umwami wa mwami wakoresheje ibirori ushushanya Yesu agiye kureba baje abonamo umuntu utambaye umwenda w'ibirori umwenda ukwiranye n'abatumirwa haleluya umwambaro abona umuntu utambaye uwo mwambaro ikibazo yamubajije amubwira ati nshuti ubuse hano wahageze ute nshuti wowe urebye aba bantu muri kumwe urabona se Musa urabona bameze nkawe aha se wahageze ute byagenze bite ngo ube wicaranye n'aba bantu banje aba banyacyubahiro banje mu yandi magambo aba bigishwa banje aba batumirwa banje aba bana banje izi nshuti nkora mutima zanje byagenze bite ngo wisangemo nawe ubwe nibwira ngo yarakebutse bibira ntitubwira byose ariko yasanze adasa nabo ariko ikibazo cyari wanyuze he waciye ihe nzira bakundwa n'iki nshaka kuvuga mu bukwe ubu bwashushanyaga ubukwe bwo kwiherezo ry'ibihe ariko umunsi kuwundi n'uyu munsi twicaye mu birori twicaye aho twatumiwe hari irembo twanyuzemo hari umwambaro twambaye twiyambuye umwambaro wo gukiranirwa twambara umwambaro wera wa Yesu twanyuza aho ngaho twaraguraniwe twiyambuye umuntu wacu wa kera twambara umuntu mushya twiyambuye umuntu wa kera twambara Kristo Yesu twambara dufubikwa no gukiranuka kwe uko niko twicaye mu nzu y'umwuka Imana dati tubona twambaye uwo mwambaro mu buryo bw'umwuka twaraguraniwe hari ahantu twanyuze turaguranirwa uriya mushyitsi ntabwo yari yaranyuze aho hantu uriya mushyitsi ndamushushanya n'abantu bisanga aho hantu hose bakagira ngo aho hazaba haza ariko twe tuzi ko agakiza kabonerwa mu mwami Yesu Kristo kwicara mu rusengero kwicara mu nzu yitirirwa bera b'Imana ni ukuba waranyuzaho warahinduriwe umwambaro warahinduriwe umwambaro bitari ibyo bitinde bitebuke hari umwami utumira uhindurira abantu umwambaro nshuti yanjye ukureba akavuga ati ariko se ubundi wanyuze aba bose ureba bafite aho banyuze bariya bose ujya ubona ubwo azaba ari bo umwami utumira azaba ari bo bafite aho banyuze wowe wanyuze mwene data mukundwa iki gipande reka nkirangize ni ukuvuga ngo inyubako Kristo yubaka abo yatumiye mbere na mbere akabagira inzu y'umwuka igakura kugira ngo izubakanwe n'abandi reka mbabwire iby'inyubako iyo wubaka icya mbere murumva abubakwa n'abanyuza aho hantu n'abahindura umwambaro iyo niyo kondisiyo ya mbere ni ukuvuga n'abahuye na Yesu inzira irembo ry'urwuri ukuri ubugingo bakaguranirwa bakababarirwa ibyaha bakambara umwenda wo gukiranuka bakavanamo ubushwambagara bwitwa gukiranuka kwabo ku isi abo ngabo nibo Yesu yakira yarangiza agatangira umwuka agatangira umurimo wo kububaka ndashima Imana ko twese bene data turiho turubakwa twaranyuze muri iryo rembo turiho turubakwa icyampa ngo umenye kububakwa reka rero nkubwire iby'inzu namwe mwarubatse cyangwa mwabonye abubaka uziko iyo wubaka inzu ukabona igikoresho kitajyanye n'iyo nzu ukivanaho ntabwo ushobora kuba wubaka inzu yawe ngo wisondeke cyakora hari ukoresha ubushobozi ufite igikoresho kitajyanye n'iyo nzu urakivanamo niko n'umwubatsi mukuru ari we Yesu Kristo mu mwuka we atugenza hari ibintu bitubaka agenda dukoramo umurimo kugira ngo tuzubakanwe n'abandi ntabwo twakubakanwa n'abandi rero turi ibyondo uwundi ari zahabu uwundi ari ifeza uwundi ababaye ikisi abaye umuringa ngo ufate icyondo ukubite ku muringa ufate ibumba ukubite kuri zahabu ntibyubakanwe ibyo ntabwo bikunda ibyo bintu ntibikunda ni kuriya muntu rero yakoraga abantu binjire mu irembo ritari ryo abantu binjire mu madirishya abantu binjiriye ahantu bakisanga ahantu gusa bakagira ngo ubwo bagezeyo ntabwo bashobora kubakanwa ariko twe tubibeshyaho kuko ntituri Imana
Hallelujah. Yesu habwe icyubahiro. Ntabwo twebwe abantu turi Imana tuzabibeshaho nabo bazibesha kuri bo bazibaza impamvu abandi bameze bari cyangwa batameze ko kuko nyine siwe. Ariko twe tuzakora uko dushoboye abana b'abantu duhora dusanasana. Haba igikoresho ushaka guhuza n'ibindi bikoresho byanjye. No mu ijuru ry'Imana ibirebe iti ntabwo bihura. Ntabwo byakunda. Shutize umusaraba. Umwubatsi w'inzu azi kumenya ibikoresha inzu y'umwuka iri bwubakanwe n'iyindi bikaba inzu imwe nini y'umwuka. Azi ibuye riza guhura n'irindi buye bikubaka inzu y'umwuka. Petero ati namwe mwubakanwe mube inzu y'umwuka. Abatambyi b'umwami. Abo batambyi ntabwo ari n'importe qui. Abo bantu bubaka inzu y'umwuka ivugwa iri mu mwuka rya torero rihishe wa mugeni. Abo bantu bari mu mwuka ntabwo ari n'importe qui s'umuntu wese. Ni abantu banyuze muri iryo rembo bicaye buhagirwa. Bicaye bemera ko bubakwa. Ijambo ry'Imana ryavuze ngo inzu yose iteranijwe neza irakura. Bicaye bariho bateranywa. Buhagirwa. Bubakwa. Hari umurimo babakoraho Yesu ashimwe. Niyo mpamvu ibi bihe dusohoyemo. Ibi bihe bya nyuma tubamo bene data. Imana yubaka umugeni. Imana itegura umugeni kandi umugeni akiri kuri isi. Ntituzi uwo ari we. Ariko nubwo ahishe nubwo ushobora kubura umugeni nkaba umugeni n'undi akaba umugeni twebwe ntidushobora kubirebesha amaso ngo tubibone. Ariko Imana mu ijuru izi abo bantu bemeye banyuze mu muryango kandi bariho buhagirwa. Kandi bariho baba ibikoresho bizima byejejwe bigira nyirabyumumaro. Izi n'abandi bipfa kubera ko byapfuye bigitangira. Binjiriye hatariho. Binjiye bafite ubwoba. Baje gushaka ubuhungiro. Baje gushaka ubwugamo. Bagira ngo n'ugukomeza bakagenda. Ariko harageze ko biza kwanga inshuti z'umusaraba. Harageze ko byanga. Harageze ko biza kwanga. Niyo mpamvu ijambo ry'Imana ritubwira ngo Imana igivangura intama n'ihene, Imana igivangura amasaka n'urukumbi, Imana igivangura. Twe ntidushobora kubimenya, ariko hari umurimo w'Imana mu isi y'umwuka ugikora ibyo bintu. Tugasanasana, tukegeranya kuko turi abantu. Ariko Imana ikavuga ito ntibiri buhure. Ntabwo biri buhure. Biri mu mwuka rero. Haleluya, Yesu ashimwe. Nakubwiraga nshuti yanjye, iki gipande ndakirangije. Nakubwiraga ngo hari igihe ushobora gushaka gusa n'abatumirwa banyuze mu irembo. Hari igihe ushaka kubikoresha imbaraga zawe kandi icyo basabwe utarakibonye. Niyo mpamvu nongera kukwinginga ngo kanguka wibaze. Ariko aho abandi banyuze warahanyuze. Ese aho abandi banyura bakemera ibyaha byabo, bakemera kamere yabo y'ibyaha, bakemera imico mibi yabo, bakemera ububi bwa uwaba warabwemeye. Cyangwa wageze mu rusengero uravuga uti uf, reka mbabwire, akenshi abantu iyo banyuze mu muryango utariho, iyo kibirukansa gishize cakarongo ngo kibirukansa, icyabirukaga inyuma iyo gicecetse, iyo gihosheje, babona agahenge bakicara bagakomereza aho bari baragejeje. Imana idufashe cyane. Mwene data, umwuka wera agufashe. Nzi neza ko umwuka wera arihagije kugira ngo akubwire icyo wakora ubu uyu munsi, kugira ngo akumurikire, akubwire ibyawe, akubwire ibikwiye, akubwire nkawe icyo akwifuzaho uyu munsi. Umukristo ni umushinga bwite w'Imana. Yesu aduhana umugisha. Igice cyanjye cya kabiri rero kiravuga abandi. Abandi bose. Babandi bakurikiye umwami Yesu. Babandi bambaye, babaye kalifiye kujya muri bwa bukwe. Babandi bicaye. Babandi babonye alfa. Bategereje kuzabona omega. Babonye itangiriro. Bategereje kuzabona iherezo. Kandi bifuza kuzarangiza neza. Haleluya. Bwoko bwa Omega Church ndibwira ngo murabyumva ko dutegereje kubona Kristo. Kandi ndifuriza umuntu wese wabonye alfa ngo ajye agira inzara n'inyota yo kuzarangiza urugendo ari imbere ya omega, kandi yaraharaniye kuzabona n'iherezo ryiza ry'ubuzima bwe. Maraki yavuze iki rero? Maraki yavuze aya magambo, yavuze iri torero ry'iki gihe, yavuze ubuzima bw'itorero ry'iki gihe cyangwa umukristo w'iki gihe. Maraki 3:23, Maraki yaravuze ngo
yabwiwe kuvuga kubwi iminsi izabanziriza kuza kumwami muzindi bibiliya ni Malaki 4 ukamanura ariko hano muri bibiliya yera ni Malaki 3:23-24 Malaki yatumwe rero kuvuga ukuntu iminsi ibanziriza kuza kumwami ariyo turi mu nshuti ariyo ubamo uri mu bihe bya nyuma uri mu minsi ya nyuma uri mu itorero niba uri mu itorero uri witwa kuri mu itorero rya nyuma ritegereje umwami mwene dati iyi minsi turimo rero Malaki yayihanuye kera Malaki yaravuze ngo iyo minsi ibanziriza kuza kumwami ngo nzaboherereza Eliya ngo umunsi ukomeye uteye ubwoba utaragira umunsi ukomeye uteye ubwoba utaragira wo kuza kugaragara kumwami ngo nzaboherereza umuhanuzi Eliya azakora iki azahuza imitima y'abana na base azigisha abana kumvira muri sagesse cyangwa mu bwenge bw'Imana azategura ubwoko kwakira ingoma y'umwami azategura Eliya azategura uwo naza zabaje gutegura kugira ngo umunsi ukomeye utaza abantu bakibereye uko bari haleluya kugira ngo kuza k'uwo mwami kutagera ku bantu bibereye mu byo babamo ngo azaza sanganye imitima avana abantu bahe kumva ibintu bave mu byo babamo basobanukirwe bumvira Imana abana n'ababyeyi hari byinshi byo kuvuga aho ngaho abana n'ababyeyi abahuze ngo kugira ngo umujinyi utaza wa mwami ataza kamara abantu ngo umuvumu kabageraho mwene data ndavuga ijambo ry'Imana ntabwo ushobora gutegereza Yesu ngo wumve uzabonana na Yesu ngo dusabe ububyutse tuvuge ngo mwami isuka imbaraga nyinshi ku isi ngo zivuge utazi icyo bisaba nusaba imbaraga nyinshi zimanuka z'umwuka ku isi Imana ikagwira ubuntu bwayo bukagwira ku isi ujye usobanukirwa ibingibi ujye umenya ngo ibidatunganye birahitanwa n'uwo mwuka ujye umenya ngo umenye icyo usaba niyo mpamvu mbere yo gusuka imbaraga z'ububyutse habaho ijwi rirangurura habaho ijwi risakuza habaho abavuga butumwa habaho abantu bavuga bategura inzira bategura imitima kugira ngo umwami aze mube Malaki yarabibwiwe ati uwo nguwo Yesu rero avuga ngo iki muri Matayo 17:11-12 muzi ko Yesu yababwiye abigishwa be atari ko muzi ko Eliya yaje ahubwo abantu batamumenye ati niba mushaka kubimenya ni Yohana umubatiza Matayo 17:11-12 Yesu yareruye ati Eliya wavugwaga bari bamubwiye batari ko uziko abigishwa bavuga ati bamwe baravuga ngo kuki Eliya agomba kuza kuki agomba kubanza kuza kandi ubwo Yesu yaraje Yesu arababwira ati Eliya wavugwaga ni Yohana umubatiza ati kibabaje yaraje ariko ntibamumenye mbabaze inshuti z'umusaraba mbabaze bwoko bw'Imana none se Yesu yavugaga ko Eliya wapfuye azutse reincarnation muri Yohana umubatiza yavugaga ko Eliya yarapfuye hanyuma azukiye mu muntu witwa Yohana umubatiza jamais Yesu yavugaga intumwa zimubanziriza Yesu yavugaga ubutumwa bumubanziriza Yesu yavugaga messenger Eliya messenger Yohana umubatiza cyangwa le messager intumwa abatumwa abikoreye ubutumwa bumubanziriza haleluya yavugaga ubutumwa bwagiye butegura ibihebye Yesu ashimwe Yohana umubatiza yaje mu gihe cyiza yaje gutegura inzira mu byibuke na Yesaya yari yaramuhanuye ati ndijwe ryurangururira mu butayu ubutayu bavuga ntabwo ari desert aravugira mu bihe bikakaye aravugira mu butayu mu bihe bikakaye ariko ijwi natumwe ijwi ryanjye riravuga ngo nimutegure inzira z'Uwiteka nimutunganye inzira ze Yesu ashimwe mwene data aharaho birakaze kubyumva ariko tinda kuri iki ngiki uri mu gihe ubutumwa buvugwa ari ubwa Yohana umubatiza uri mu gihe ubutumwa buvugwa ari ubwa Eliya uri mu gihe abiteguye ububyutse abiteguye kuza k'umwami abiteguye imbaraga abiteguye kuzabona umwami Yesu nta bundi butumwa bavuga bategura imitima ndavuga ubutumwa
Yesu ashimwe. Ndavuga ubutumwa bw'iki gihe. Niyo mpamvu uzumva abakozi b'Imana benshi bavuga ngo iki ni igihe cyo kuvuga kwihana. Kuko abo bagabo babiri bavuze kwihana. Abo bagabo babiri bombi bavuze kwihana. Eliya muramwibuka abwira abahanuzi baba yarabwira n'abantu bamuri ati nimuhitemo. Birakabije. Birakabije. Niba Uwiteka ari we Mana ni mu musange. Niba aba yari ariyo Mana yanyu ni mugende. Ariko muzagera he guterjiversa. Muzageza he gukora hirya no hino. Ubwo butumwa nibwo Yohana umubatiza yaje asatura sakuza ati nimuhitemo. Yarateguraga. Yohana umubatiza ntiyatinyaga kubwira abitaga abanyamadini ngo babigotomeye babizi ati mwabana binshiramwe. Ntabwo yatinyaga kubwira abantu. Abanyamadini biyambitse idini bakagira ngo niryo rikiza akabibabwira. Icyo ni igihe tugezemo. Turi mu gihe Kristo kuza araje. Ariko ntabwo tuvuye ku isi ubushize nabibabwiye ntabwo tuvuye ku isi. Ako turi ku isi tube nk'abantu tuzi neza ko dushaka Kristo. Dushaka kuza k'umwami. Marakirero yaravuze ati he abashaka umwami batunganye inzira ze. Abashaka kuza k'uwo mwami nibaboneze inzira zabo. Yesu ashimwe cyane. Nibatunganye inzira zabo. Abashaka uwo mwami. Abashaka kugaragara k'uwo mwami mu buzima bwawe mwene data. Ushaka imbaraga z'Imana. Ushaka kugenderwa n'Imana. Watunganije inzira se? Watunganije inzira se? Ubwo nibwo butumwa bukenewe uyu munsi. Nibwo butumwa bukenewe uyu munsi. Wambaza ngo se abantu ntibazarya? Wambwira ati se pasite ubwo butumwa buzavugwa bwonyine abantu ntibazarya ntibazanywa? Abarwayi ntibazakira niki? Muzi ko Yohana umubatiza ariho avuga ubutumwa. Ariho avuga ubutumwa icyambere cyarangaga ubutumwa bwe. Yaheshaga icyubahiro uwo yaje gutegurira. Haleluya. Aho uri washaka wampera amashyi Yesu. Ubutumwa bw'iki gihe, ubutumwa bukwiye burahesha icyubahiro umwami Yesu. Yohana umubatiza yaravuga ati nge ndategura. Umurimo wanjye ndiho ndakora ibi. Ariko ubundi uwo ntegurira nta nubwo ntaho namugera. Uwo nguwo rero Yohana umubatiza ariho yigisha uziko hari ibitangaza. Ibitangaza byarabaga. Uziko ubutumwa bwo kwihana no gutunganya imitima butabuza kukirakira. Ababyara babyara. Abubaka bubaka. Ab'Imana iha ibintu bategereje basabiye byiza ariko biyihamya. Uziko babibona. Barabibona. Abajya mu masengesho bajyayo rwose bagasengera abantu ibintu bigakoreka. Ariko ubutumwa bwo gutegura inzira z'Uwiteka bukomeje. Ubutumwa bwo gutunganya imitima bukomeje. Yesu aguha umugisha. Reka rero dusome abami ba mbere 17:2 kugeza kuri 5. Abami ba mbere 17:2 tugeze kuri 5. Hanyuma ijambo ry'Uwiteka rimugeraho riti rigera kuri Eliya. Va hano ugende werekere iburasirazuba wihishe iruhande rw'akagezi kitwa Keriti ahateganye na Yorodani. Uzajya unywa amazi yako kandi ntegetse ibikona kujya bikugemurirayo. Nuko aragenda agenza uko Uwiteka yavuze. Ajya kuri ako kagezi ka Kireti ahateganye na Yorudani agumayo. Kadusome Abaroma. Dusome n'Abaroma. 2:29. 2:28. Kuko ugaragara ko ari umuyuda atari we muyuda nyakuri. Kandi gukebwa kugaragara ko ku mubiri atari ko gukebwa nyakuri. Ahubwo umuyuda wo mu mutima ni we muyuda. Kandi gukebwa ko mu mutima w'umwuka kutari uko umubiri ni ko gukebwa nyakuri. Umeza atyo ntashimwa n'abantu ahubwo ashimwa n'Imana. Imana idufashe cyane. Turacyari mu itoro ry'uyu munsi umukristo w'uyu munsi w'ibi bihe dusohoyemo ni we mbwira. Ushobora kuba wibaza ibintu byinshi bisobanye mu buzima bwawe. Ibintu usengera ntibize kandi ukumva ukunda Imana n'umutima wawe wose
ukumva warimaze ukibaza sinshobora kumva ikibura mwene data reka nkubwire birashoboka kutazi bihe wasohoyemo birashoboka kubusanya n'Imana kuko umujya Imana igana si wugana birashoboka ko aho utegeye Imana si wiri ari kumenye neza igihe usohoyemo nk'umukristo ukiringaniza n'ubukristo n'imvugo y'icyo gihe uraza kugubwa neza uraza kugira amahoro Yesu ahabwa icyubahiro kandi akumpera umugisha rwose uraza kugira amahoro gute rero twavuze ubutumwa bwo muri iki gihe bwa Eliya bwa Yohana umubatiza no gutegura kose kuza kw'imbaraga z'umwami Imana ishimwe cyane Eliya rero nguyu agapande gato ngusomeye nuko Eliya yahagurutse uwiteka akamubwira ngo ujya kugageza ikitwa Kirite Kirete bivuga ngo gukebwa bivuga gukebwa yoherejwe gukebwa Eliya yoherejwe gukebwa mwene data nuwite kumwoherejeyo ntabwo ari abamwanga bamwoherejeyo si itoro rimwoherejeyo si umwami umwoherejeyo reka da uwiteka waremye ijuru n'isi uwahaye umwuka Eliya uwamuhamagaye ni ugiza cyamwohereza ikirete agiye se gukora iki nyumvira nawe agiye ngo kubayo ubwo inzara yarateye aho Eliya yarari amwohereje kubayo atugende wicareyo nusonza nzakohereza ibyo kurya ni gikona kijye kikugaburira deje gikona cyari inyoni isuzuguritse cyari gisimba gisuzuguritse mu isezerano rya kera ariko uwiteka yaremye ijuru n'isarema ibyaremwe byose akoresha icyo ashaka cakarongo ngo akoresha icyo ashaka nshuti utangiye kurobanura ibyo uwiteka ari bukoreshe wa bugowe akoresha ibyo ashaka akoresha ibibembe akoresha ababembe pardon akoresha indogobe akoresha iki akoresha ibyo ureba akoresha ibyo wumva akoresha ukuteye akoresha ibyashaka iyo tumwumviye byose birakora Yesu ashimwe ati gikoni kizakugaburirayo aragenda ati kandi ugumeyo wenyine ndagira ngo nkubwire ngo iyi Imana itegura inzu zizubakanwa n'izindi iyi Imana itegura imbaraga zayo ko zizaza gutura muri wowe ibanza kukunyuza ikirete gukebwa flesh Hundu mukozi w'Imana uje uvuga ngo Mr. Flesh kamere umubiri gukebwa ubutayu kubabazwa ngiki gisobanuro cyo kugikirete ngiki gisobanuro cy'ubutayu bwa Yohana umubatiza ngiki gisobanuro cy'ubutayu bwa Yesu Kristo ngiki gisobanuro cy'ubutayu ngiki gisobanuro cy'ubutayu bw'abayisiraeli ngo nabanyujije mu butayu nimwirere musonza nimwambaye ubusa nimwagize ngo nshaka kugerageza umutima wanyu ngo ndebe niba muzumvira amategeko yanjye kuba teste igihe cyo kwitegura imbaraga kibanzirizwa no gukebwa niba ukibirimwo mwene data guma hamwe humura Eliya yoherezwa gukebwa hahantu yibaza aba wenyine aguma ari wenyine mwene data ntuzatangazwe nuko ushobora kubaho wisange uri wenyine mu buryo uri ho mu buryo bwumva ibintu wisange uri wenyine Imana yabishimye yabishatse Eliya aragenda bayo wenyine Imana iri yaranja gusita ihumura ntabwo uri bwicwe n'inzara ariko Eliya hari ahantu yibaza emosiyo zose zavuyeyo uziko umwami Imana ajya kunyuza ahantu emosiyo zawe zivayo zose Eliya yaribajije nibwa ko yibajije atari ku bukweri narahamagawe ubi Imana niyo yampamagaye ubuse niba inkunda inkoreye ibiki ha hantu mujya munyura ukibaza ku Mana niba ndi umuntu w'Imana niba Imana yaravuganye nanjye kuki ibi byose kubera iki buka Gideon Eliya rero yagiye kugeze gasobanuraga gukebwa Eliya yagiye gukebwa gukebwa n'iki kunesha kamere emosiyo zose zigasohoka amarangamutima yose agasohoka uburakari bwose umujinya kwibaza kuva ku Mana kuyihakana byose bikaza ariko kimwe ku kindi Imana iribuze kubigutsindira ahantu ho kugeragezwa umutima
ariko imana ihari iza kubigutsindira Yesu ashimwe ndetse nako kagezi kaje gukama ariko cyari igihe imana ivuga ngo ndavuze igihe cyo kuza kubanzirizwa kwimbaraga z'imana cyangwa kuza k'umwami we ubwe mube ni igihe hagomba kuba hari ukuri kuvuga ngo uwiteka aravuze ikitari uwiteka aravuze ni giceceke ni kibure ni kiveho uwiteka aravuze mu buzima bwa wa mu Kristo iki ni igihe cyo guharanira ko uwiteka avuga ibyo ukora imana yabivuze ahuje imana yahavuze ibyo upanga imana ibirimo kuko icyabyawe n'umwuka n'umwuka kizaneshisi igishyigikirwa n'imana ni iki imana yabyaye iki imana itabyaye ntizagishyigikira rero ubaka neza ubakana n'ijuru yavuze Eliya yari ku ijambo uwiteka yavuze tubonye ngo abikora nk'uko uwiteka yamubwiye Yohana umubatiza aramemshoze n'icyo aba bagabo bari bahuje ngana ku musozo aba bagabo bari bahuje kunyura mu gihe babuze Yohana umubatiza yagiye mu butayu ry'inzige n'ubuki bw'ubuhuru yambara umwambaro w'ingamiye donc isi yabavuyeho nabo bayivuyeho araho kubura kunyura muri periode yo kubura mwene data iyo tunyuza hano twabuze amafaranga twabuze inshuti twabuze abavandimwe twabuze abo twakundaga twabuze ikintu twabuze tugira ngo imana yadutaye jame imana ijya yemera ko umwana w'imana anyura muri periode yo kubura kandi yabishatse igikurikira niki kuba bonyine ikindi uziko buri kireti yahavuye gani Karumeli Eliya yavuye kireti kugeragezwa gukebwa agana Karumeli mu biri bya bitangaza biteye ubwoba abahanuzi baba yari yabishara bamara imbaraga z'Imana presence y'Imana gukora kw'Imana kubanzirizwa no gukebwa gukebwa kamere yawe inshuti gukebwa umutima wawe noneho umwanditsi w'Abaroma aratubwira ngo ubundi kugaragara umuyuda umukristo ntabwo ari uriya tureba ntabwo ari abaterana muri za ngunenye ntabwo ari abajya muri kiliziya gusa ntabwo ari abo mubona mu nzu gusa zitirirwa imana umuyuda nyawe nuwo mu mutima gukebwa kugaragara ku mubiri ntabwo ariko gukebwa ntabwo ari byo bariho bavuga ntabwo ari ugukebwa circoncision jamais gukebwa ijuru rivuga kwawe n'ugukebwa umutima n'ugukebwa mu mutima niko gukebwa nyakuri ukutagaragarira abantu ahubwo umuyuda wo mu mutima niwe mu Kristo kandi gukebwa ko mu mutima n'umwuka kutari uko umubiri niko gukebwa nyakuri umeze atyo nkufitiye inkuru nziza y'ubwami bw'Imana ariko itari nziza kuri twabantu umeze atyo ntashimwa n'abantu ahubwo ashimwa n'Imana mwene data ushatse guhora ushimwa n'abantu uzanyuranya n'ijuru ndabikubwira kuri buri kintu wiyerekane nk'umuntu uboneye kuri buri kintu usabe gukora iby'Imana ishaka ku buzima bwawe bwite kuri buri kintu ushake gushimwa n'Imana kuruta gushimwa n'abantu ngumeza atyo uwemera guhora kebwa uwemera gukeba kamereze uwiboneza ntabwo ashimwa n'abantu mwene data uzamera nk'abari abagabo ntuzashimwa n'abantu uzashimwa ariko n'Imana Yesu ashimwe cyane turi ku ijambo rivuga rero ngo gutegura inzira umurimo w'uyu munsi ni ugukebwa kurwanya irari ry'umubiri kwihana Yesu ashimwe cyane Yesu aguhe umugisha witegura umwami reka dusenge Imana sinzi icyo wumvise sinzi icyasigaye muri wowe ako mbabarira ugiceho karongo cyangwa ucyandike ibyasigaye muri wowe ibyasigaye muri wowe reka bari byo tuvuga Mana data mu izina rya Yesu ngushimiye umuntu wese wumvise iri jambo. Mana uriho urambwira ibihe byawe. Mwami umwaka utangira wambwiye ngo ni umwaka wo kugendererwa. Hari abagiye kugendererwa cyangwa batangiye kugendererwa. Hari n'abandi bazabirebesha amaso. Ari kugendererwa nawe aritegura riboneza. Mwami wambwiye ngo iki ni igihe cy'ubutumwa buvuga kwihana, gutegura inzira, gutunganya imitima, dutegurira umwami. Mana igira neza fasha abo bantu banyuze mu madirishya cyangwa mu nzira zitarizo ubakoreho biboneze abandi bose banyuza hakuye mu irembo ritunganye mu irembo ari ryo wowe ukabambika umwenda wo gukiranuka reka tukwemerere umwami w'abami utwuhagire utuboneze umwami dutegura inzira zawe reka twumve ijambo ryawe rivuga iki gihe umwami tukubashye
reka duce bugufi mwami tumere nka Eliya na Yohana ibintu byose dukora tumenye ngo turabikorera umwami Yesu tudafitanye isano nawe mu izina ryawe ryera Yesu tudafitanye isano tutangana tutaresha icyubahiro cy'ibyo dukora byose bibi byawe Yesu Kristo reka tubonere imbere yawe mwami Imana dushimwa nawe kuruta ko twashimwa n'abantu shoboza buri wese kiza abarwayi subiza imbaraga mu bazikeneye humuriza imitima ibabaye dufashe mwami w'abami ufashe igihugu cyacu mwami muri ibi bihe banyuramo bitoroshye cyubahiro n'ikuzo turabigushubije mu izina rya Yesu amen.